Mbona n'iy'abana n'amasezerano y'abana arahise, byose biratambuka. Arambwira ati: "Rero urasubirayo, ariko ijuru tuvuga rirahari." Amena. Iri juru rirahari kandi byanga bikunda abarikorera bazaritaha. Ntabwo navuga ngo narigezemo, cyakoza ibimenyetso byaryo narabibonye, kuko aho muri icyo kibaya hari harimo uwo muhanda w'izahabu banyuragamo, iyo nzira nyabagendwa. Hakurya y'icyo kibaya numvaga amajwi meza aririmba, asuma, amajwi meza, nkashaka kuyumva, nkashaka gukurikira aho avugira, ariko marayika akantangira. Byageze aho rero biba ngombwa nyine ko ngaruka, na nisanze nagarutse muri uyu mubiri. Nagarutse muri uyu mubiri mfite umubabaro mwinshi, umubiri urandushya, umubiri urandushya. Yobu we yaravuze ngo: "Uyu mubiri nubwo umbabaza ukandushya, ariko haracyariho ibyiringiro." Amena. Rero navuye muri koma, nkigera muri uyu mubiri numva mfite ikintu kimagaza aha mu mihogo, nkumva cyafunze imyanya yose y'ubuhumekero, numva kirangoye. Nkiva muri koma nasanze abavandimwe banjye bahagaze hafi aho, umutware nawe ari hafi aho, ariko abaganga bari bababwiye ati: "Nitugira amahirwe tukabona agarutse, muceceke, ntimumubwire ko, ntimumubwire ibyamubayeho, muceceke." Ariko ntabwo bari bazi ko Imana yaneguriye iyo ngiyo. Amena. Imana izi gutegura. Noneho nyigaruka mfite icyo kintu, nahise mbwira abo bavandimwe banjye bari bampagaze hafi aho, ndasama cyane, numvaga byanga bikunda ninasama bari bukibone. Ndasama, ndababwira nti: "Nimuze," nti: "Nimurebemo," nti: "Hanyuma mushoremo intoki, mukurure icyo kintu kiri mu mihogo, ntikirambangamiye, numva kigiye kunyica." Noneho babonye nasamye, baravuga bati: "Buriya birarangiye, yaragarutse n'ubundi kudusezera, buriya birarangiye." Umwe yigirayo, undi yigirayo. Noneho mpita ndembuza umutware, nawe yari hafi aho, ndamubwira nti: "Ngwino." Araza, uko yamarira marayika yanyerekaga niko yari ameze. Araza, akinyegera ndamubwira nti: "Chéri," nti: "ngiye kwasama, ntukuriremo iki kintu, ntushore intoki kuri iki kintu kiri mu muhogo." Ndasama, nawe biramuyobera, kuko bo bibwiraga ko mpfuye, ariko icyo kintu ngiye naracyumvaga. Nkibona ko bose bibananiye, ahubwo bigiragaho bakarira, hari umuborogo uteye ubwoba. Noneho bamaze kwigirayo, ngiye kubona ni ibintu icyo gihe bwo nabonesheje aya maso y'umubiri, ngiye kubona mbona wa mumarayika twahoze tuvuganira iyo ngiyo araje yihuta cyane, yambaye gants mu ntoki. Noneho njye nkimubona ndavuga: "Nimwigireyo mwese, ni marayika twari kumwaje kandi kumvura ntangarutseho." Ubwo narasamye, marayika ahita aza, ashora za ntoki, ashoramo intoki, cya kintu aragikurura, kikizamura nahise mbona ari ikiyoka kinini cyakuze cy'inshira. Ubundi cyari cyafatiye hano, nkumva umuhogo wose cyazingazinze, ariko kirimo imbere. Aragikurura, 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 agenda agikurura, agenda agikurura, numva kinototse ahantu. Ahantu cyanototse numvise mbaye nk'umuntu utonekara, numva bibaye nk'igisebe. Arangije mbona arakijugunya ahantu mu mworera, mbona kiyongeyeyo, hari ahantu haka umuriro, mbona gihiriyeyo. Ndangije ndavuga ntawe, nahise niruhutsa, kandi ubwo nkimara kwiruhutsa nahise nsinzira, nahise nsinzira. Baravuga bati: "Buriya birarangiye." Ariko ngarutse inyuma gato, marayika amaze kunyiza ikintu, narababwiye nti: "Umwana wanjye mwamushyinguye?" Bararebana, bararebana, bose bararebana, ahubwo noneho bakarira. Ndababwira nti: "Ndabizi ko umwana wanjye yapfuye." Mbwira chéri wanjye nti: "Rero ntihumura, tuzabyara abana." Narihanuriye, ndavuga ni: "Kandi uhumure, tuzatura mu mujyi wa Kigali." Uyu munsi ntumbaze, ndacyari mu ntara, ntumbaze, ni mbese nuko nabyumva. Ntuhumure, tuzatura mu mujyi wa Kigali, ni kandi abana tuzababyara. Ubwo nihuse nkomeje, nahise nsinzira, ndasinzira. Ubwo nyuma yo kuza gukanguka, naje gukanguka bagiye kubona babona ndicaye, ndiyeguye, ndicaye. Ntabwo babyiyumvishaga, umuntu wari ufite ibipfuko, mvuye ku iseta, mfite sonde, kubona umuntu yibyutse akicara. Ariko rata icyo gihe ndimo nsenga Imana 2007, mfite uwo mwana wari ufite iyo myaka icyo gihe, imyaka 10, Imana yari yambwiye ngo nkurinze ubumuga, amena. Kandi irambwira ngo ni ngewe utanga ubuzima buzima. Haleluya, Imana ishimwe. Babona ndicaye, babona ndegamye. Ubwo uwari undi hafi ndamubwira nti: "Ndashaka ikintu cyo kunywa." Aragenda nzanira mu karu, ndanywa. Ndababwira nti: "Ibi ntibihagije, ndashonje, mfite inzara, mumpe n'icyo kurya." Baragenda barabizana, ndanywa, ndarya. Ndangije ndababwira: "Ndashaka kujya muri douche." Bati: "Se urumva uri bubishobore ko bitemewe?" Ndabizi ntibyemewe, ariko nubwo najya kwitunganya, nditunganyiriza muri douche. Bagiye kurabona niyirukije ku gitanda, nambaye inkweto, ndatambuka njya muri douche. Haleluya, Mana yacu ni nziza kandi ihagarara ku ijambo yavuze, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohoze. Iyi Mana rero sinabona uko nyivuga. Ubwo naragenda karaba, ndagaruka, ariko nareba muri sonde, kuko si ubwa mbere nari mbazwe, nkabona haraza ibintu bidasobanutse. Ubundi sonde ku bantu dukorerwa césarienne tubyara, izamo inkari, niyo icamo inkari, bayishyira mu mwanya w'inkari, akaba ari inkari zinyura. Noneho njye nararebye nsanga harimo harazamo ururindi rw'amaraso. Ndavuga ni: "Se ibi bintu ni ibiki?" Nta n'imbaraga nari mfite, nubwo Imana yari irimo intiza izo mbaraga nkahaguruka, ariko mbona nta mbaraga mfite ngo njye kubaza abaganga. Ndavuga nti: "Reka ntegereje zo mu gitondo baje gusuzuma abarwayi, nzabaza." Bwarakeye mu gitondo, dogiteri waje gusuzuma abarwayi angezeho, ndamubwira: "Njye mfite ikibazo, ndebera iriya sonde, ibintu birimo kunyuramo bimeze biti?" Aritegereza nawe biramuyobera, arambwira ati: "Ihangane, tugiye gukurikirana ikibazo waba ufite bugumyaho." Ubwo yahise agenda, ntiyanangarutseho cyangwa ngo anyoherereze n'undi muganga. Ndongera ndaraho, kandi ubwo uruguma rwanjye ubundi ntirujya rumara igihe kirekire, iminsi 3 yonyine mba namaze gukira yonyine, kubera ibintu Imana irimo. Ubundi ibintu Imana irimo bigenda neza. Ndangije bukeye bwaho, abandi baganga bagarutse, ndabibereka, nabo barambwira bati: "Bagusindagize uze tugucishe muri échographie turebe ikibazo ufite." Ubwo naragiye, ndagenda, tugeze muri échographie bancishamo. Ubwo ikibazo barakibonye, bo baraceceka, kuko bararebye baravuga hari kumubwira ikibazo afite muri kino gihe yapfushije umwana, umura waraturitse, ntabwo turi bwongereho ibindi. Ikintu bakoze ubwo, ku wundi munsi wa bukeye, dogiteri yaraje areba ku ifishi nyine, byose biba biriho. Arangije arambwira ati: "Turagusezerera utahe, ikibazo ufite nigikomeza uzagaruka." Naratashye, ngeze mu rugo mbese rwari urugamba. Sinari nzi uburwayi mfite ngo ni ubuhe, ntabwo nari nzi pe. Naragiye ubwo nkajya mbona ameze nk'ikijerekani kiva, mbese injerekani uko iva ni uko nguko nari imeze. Ya njerekani uvomesha ikagumya igatonya umutonyi, ni uko nari imeze. Noneho ndabibana. Ubwo ni ukuvuga ngo icyo gihe nisasiraga ishashi. Cyakoza igika cyo ku cy'igihe cy'ibisanza, ku babyeyi barabyumva, nabyo byanyuraga muri uwo mwanya w'inkari. Noneho ndabibana. Iyo naje kumenya ko ari fistule. Ubwo iyo fistule yo kujojoba nari nyifite ukwayo, mfite n'iyindi imihango idaca mu mwanya wayo. Byombi zari fistule ebyiri. Mbese zibangikanye. Ubwo narabibanye, ibyo byo kujojoba ndabibana hagati y'amezi 3 n'5, hagati yo muri 6, niho nagiye kubona mbona ari nijoro, Imana iransura mu nzozi, mbona ni ku murongo munini cyane muremure uriho abantu benshi bafite udufuka, nkumva ngo ni abantu bagiye guhabwa imfashanyo. Noneho nanjye mbona ndi kuri uwo murongo, nanjye mfite agafuka. Noneho ngiye kubona mbona haje umuntu wihuta cyane wambaye ikiganga, araza aramfata, amfata ukuboko, ankura muri uwo murongo, arambwira ngo: "Wowe ntabwo ibi ngibi ari byo ukwiriye, ngwino njye kukuvura." Ubwo nahise ngenda, yahise anjyana, twinjira ahantu hari salle nini cyane irimo ameza, irimo n'intebe uku nguku. Umuntu ajya kwa muganga, umuganga akicara hakurya y'ameza, umurwayi akicara hakuno yayo, niko byari bimeze. Aricara hakurya y'ameza, nanjye nicara hakuno. Arangije arambwira ati: "Ntumwe kuza kukuvura." Niyi arambwira ati: "Ufite," ati, "mituweli yawe irihe?" Ni nimwe muyifite. Arambwira ati: "Se," ati, "ubwishingizi mbese urabufite?" Numva navugaga mbese nshize amanga, ni burahari, nimwe mu bufite. Arangije yatangiye kubura igifishi nabonaga afite. Haleluya! Amen. Mu ijuru iwacu ibintu byose mbese se ibitubaho tukiri muri iyi si, ubuzima tunyuramo, imibereho yose itubaho, tubamo yose, mu ijuru barayifite ku bantu bakurikiye Yesu. Haleluya! Ku bantu bizeye Imana, ibikorerwa mu isi byose burya ijuru rirafotora. Haleluya! Imana ishimwe. Noneho yatangiye kubura iyo fishi, ntangazwa no kugenda mbona amafoto y'ubukwe bwacu. Uko yubura ifishi nkabona amafoto, ubuzima twanyuzemo, filime zose, mbese amafoto yose barayafashe. Noneho mbona rero ageze ku gika cya mituweli, arambwira ati: "Umukuru w'umuryango ni Negero y'isi," niko umutware wanjye yitwa. Ati: "Mituweli yawe ndayibonye," ati, "ubwishingizi bwawe turabufite." Ni ati: "Ubu rero ngiye kukuvura." Nti yarambwiye ngo ninegame, yari intebe ya chaise, ndegama. Yavomeye umuti, nabonye umuti yavomye yawuvomeye mu mugozi wa serumu. Amaze kuwuvomera muri wa mugozi wa serumu urimo cya gitoryi kiba kiri ku mugozi, arangije akuramo urushinge, arangije arambwira: "Tegama." Yanyujije umuti hano mu mukondo, arangije arawutera, arangije arambwira ati: "Ndagukijije." Ati: "Kandi ntiwibaze ku bintu byose, nkoze ibyihutirwa." Ati: "Ikihutirwa nicyo nkoze." Haleluya! Naricuye, mva muri izo nzozi mpita numva nizeye gukira. Amen! Nkimara kumva nizeye gukira, nahise mbyuka mbwira umutware ni hari ikintu Imana ikoze, ngiye gukuraho aya mashashi. Ubwo nari ndi ku rwego rwo kwisasira ishashi nk'umwana n'icyayi. Nahise nkuraho amashashi n'ibyahi, ndavuga nti: "Ubu ninjye nawe Mana." Bwarenze bucya ntongeye kubona njojobye. Haleluya! Imana ishimwe. Dufite Imana ikora, dufite Imana ikiza, dufite Imana ivura indwara zikomeye. Haleluya! Mbese ni umudogiteri uri hejuru y'abadogiteri bose. Imana nishima. Ubwo rero numvise ko icyo cyo kujojoba, iyo fistule yo kujojoba ivuyeho, numva ashimye Imana. Ubwo nahise sigarana, nari maze ku ubwo nari muri aya mezi 6, hagati ya 5 n'6, nari ntarakurira umwana ngo mbese mbone ya yindi uburemere ifite. Ubwo rero naje kugeza igihe cyo gukurira umwana, najya kumva nkumva utuntu tuje nk'inkari, nareba nkabona ni amaraso. Mbese twazaga turekuye nk'inkari gutyo, nareba nkabona ni amaraso. Najya kwihagarika, ashatse kwihagarika, noneho mbese. Noneho hakaza amaraso, akaba arizo nihagarika agatemba. Noneho numva ngize ikibazo gikomeye, mbwira bene data twasenganaga Imana: "Ni mu nsengero, nshaka kujya kwa muganga." Turimo dusenga, turi ahantu, Imana irambwira ngo: "Stop, ntegereza. Nakugaruye nkukuye mu rupfu, kandi nakubwiye ko n'Imana iri kumwe nawe, nzabana nawe. Ntegereza, ibyo nakoze nibyo byari bikomeye, ndacyari ya Mana igifite umugambi muremure kuri wowe." Haleluya, Imana ishimwe. Noneho ndabyakira, ariko numva sinabyakiriye neza. Ndavugana: "Ariko ubundi ubu ntiharimo ivangirwa, ko atari mu bapfumu, bimeze gute?" Turongera turasenga, nabo bumvaga ibyo byahanuwe batabishyikira. Imana ibisubiramo, iduha n'ibimenyetso, irambwira ngo: "Ntegereze." Iyo fistule yari imeze gutyo nayibanye imyaka 3 gusa. Yazaga mu bihe byo kujya mu mihango y'abagore, rimwe mu kwezi nibwo byazaga, nimba ari iminsi 3 cyangwa 4, mbese iminsi ubwo yanjye niyo byamaraga, bikagenda, mu kundi kwezi bikaza gutyo, ariko sinaribwaga. Ubwo rero imyaka 3 mbaho, mu myaka 3 turimo dusenga Imana, niho Imana yambwiye ngo: "Noneho mwana wanjye," ngo, "kubera ko ntacyo nkorera mu guhomba," ngo, "kandi ni ngewe umenya ibiri imbere, nkamenya ibitangira, nkamenya n'ibiheruka, ubu ndagukomoreye, nkwaye uburenganzira, ajya kwa muganga." Haleluya, Imana yacu ni umukozi w'umuhanga, Imana yacu izi ubwenge. Ntabwo nari nzi ikintu kirimo hagati aho kumbuza kujya kwa muganga, ariko yo yari ibizi ikibikoreye. Imana ishimwe. Naragiye rero, ndihuta, njya kwa transfert ku kigo nderabuzima. Bahise babyumva cyane, kuko nabagezeho kenshi muri iyo myaka 3, bareba uburwayi bwanjye bukabayobera, bati ni ukuguha transfert ukajya ku bitaro bikuru by'akarere, ariko Imana ikambuza. Ubwo rero narahageze nyibatse, babyumva vuba. Ubwo twahise dutega, turagenda, tujya ku bitaro bikuru by'akarere. Nagiye muri ibyo bihe, Imana yarambwiye ati: "Ndagukomoreye, ntegereza ko igihe cyanjye cy'ukwezi nyine kigera kugira ngo ngende mbirimo, abaganga babone uburyo bari busuzume, bankurikirana." Ubwo twaragiye, tugeze ku bitaro bikuru, dutangirira hasi. Umuganga wese nyuzeho, namubwira ikibazo mfite bikamuyobera, akanatugenza n'ikizamini, nkagenda nkazana ikizamini cy'inkari, yareba agasanga ni amaraso gusa, birabayobera bose. Nageze ku baganga bagera muri bane byabacanze. Ubwo bimaze kubayobera, ngiye kubona mbona havuyemo umwe uvuga ati: "Ati uzi ko muganga w'abagore uyu munsi yakoreye hano? Timumwohereze vuba."